zanye umwana wawe ngo umumenye umenye abandi ntashuri umwishyurira ntumenye abana ntumenye uko abaye nari muzanye uramuzi uyu mugore uvuga nk'isandi uramuzi narusako ucakanga sibyo ikibazo ni ikiye kugira ngo tugikemure ndakubaza uyu mugore uramuzi n'uyu mbona imbere yawe kumumenya icyo ushaka kumenyaho ni uramuzi nyine uramuzi icyo ushaka kumenyaho ni iki urumva ubundi wigeze hano gute ndimo ndakubaza uyu uramuzi ndakubaza icyo ushaka kumenyaho ni iki ni ikimuzanye hano okay none se niba yakikubwiye iki ni iki zanye umwana uyu mwana ni uwanyu uyu ni uwawe umva nkubwire uyu ni uwawe ndakubaza ngo niba umenye ikimuzanye ikintu wowe cyakongeraho ni iki papa Gwiza namureze imyaka myinshi nta kintu mfasha ubu nanjye nafashe icyemezo bwoko cyese nazanye umwana wawe ndamusiga hangagumane n'abandi kuko ntabwo nagomya kumurera njyenyine wabyumvishe tuzi uko abayeho amashuri ntubizi buri kimwe cyose ni njyewe ndananiwe okay ntacyo amafaranga amumariye yose yashize nyine abanyamagambo nawe ngabanyamagambo hano ni iwanjye ariko ngabanyamagambo ngabanyamagambo turiye maze kuyirambira uso wabakingirana maze kuyirambira cengerana nakinga we ngakira ntabwo bishoboka uyu mwana ni uwanyu aha mwaryamaniye wagenda kandi kwitya amezi 9 tukwatu ariko natongana njya kugisema mama Gwiza amazi mizi mama Gwiza babariya uyu mwana ni uwanyu nawe gabanyamagambo uyu ntabwo wanjye umwana mu mureki sibyo niba umaze kumva ibyego niko bimeze byihorere gutyo sibyo ariko bundi iki mwaguma aho ngaho naje ntabwo ushobora kuzajya ntasoni twari yose nawe bakumenye we iki se none reka duhangane uru rwanda rumeze nk'ungura urarujyana he unyukuntu usunitse ahubwo niba ntuzongere karaka ngaho nkoraho nyine igira hino nkoreho igira hino wa mugore dore umaze iminsi udashyirwamo iki niba ushaka kumbona uyu munsi akira niba ushaka kumbona uyu munsi ngaho kubita nyine ushaka kumbona uyu munsi ariko mwana we ndagaragaye kadogera mu nzu sha ajya he mba ntabwo uramaze iki koko wanditse wambaye amahoro se basi na hano urahambwira ngira gusaba imbabazi kweri ko ibyabaye byarabishe n'icyumba nyigusigire se n'icyumba nyigusigire kugira ngo wumve ko nashaka uyu mugabo yanditse koko uyu mugabo yambaye ukanya ikosa riba bari kubona bari gusozwa irindi ntabwo ibihano urimo kuma muri no minsi birarenze urabona ko ari ibihano birenze ese wakiyanga njyewe se ibyo uragenda ibyabaye biroroshye musore urabona bizaherera he aho bizaherera niho haza nkuko wanzaniye ikigeragezo hano ni nawe uzi ko uzabigenza ariko se muri twumvikana ariko uyu mugabo yanditse koko wanditse waciye bugufi ko wareba ingano yawe da yamenya ko ibikurimo ari amafuti gusa waciye bugufi ndabizi narahimutse ndabizi byarakubabaje birenze akagero ariko nyihanganira urabibona mbese ko byambabaje noneho bwari murarebye uravuga ati umugore wanjye naramubabaje ariko uranura mwana imyaka afite ndabizi urayibona byose ndabizi yegora nyamara buriya tanga imbabazi umbabarire kubera ko mbona aribyo byakubohora nanjye bikambohora kandi tukagumya tukubaka nk'uko twabyumvikanyeho tukabana bararoze ngo waramimye waciye inyuma ujya kubyara umwana ahera ku kwezi kumwe ku byumweru ku munsi ku masegonda ntiwanambwira bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo nakoreka mwihorere ko ntabwo wanyumva wanyumvishe kuri wambaye
ukanyumva gusanzwe nyumva uguhima atiretse agusurira muryamanye none suragira ngo ngirene ihorere mama kwiza uragira ngo nkore iki uragira ngo nkore iki wanditse asamba bari nibere muri salo nkuyeyo nyumvira rwose babarira icyo ubona izamba nzi neza yuko byakubabaje ariko ntabwo biri buze gukosozwa no kuri buze kumima biri nibuze uko byambabaje mama horo nitekerezaho mvambwira mama kwiza mbabarira pe maze abagabo b'abanyamafuti mama uzi no gusembaza ndekura ese ndekura ihangane rwose wumvi wababariko akusura mwana afite imyaka ingana ntabwo biriya byararangiye byarabaye no suri imyaka afite ntabwo twabisubiza inyuma ariko ihangane nirangiye ku mujinya no nzakubabarira umujinya no umugabo nubona ndeka hajya umuntu aragusunitse ndeka papa Gwiza waramemukiye papa Gwiza waramemukiye ndabizi naraguhemukiye iriya ndayize kunukira iwanjye mu rugo nitwa ko ndi umugore ubu inshuti zanjye zigiye kuzabimenya ariko mana kugira umugabo w'igikoko we inshuti zanjye zigiye kuzamenya ko mfite umugabo w'indaya mbi ariko nibyo ntacyo ntashoberwa impamvu telefone yawe ntacyo naribi ndababara ariko ni by'igihe gito wowe ndakora soni gusa wakureba cyokora uzi gusaba imbabazi nguhaye igikombe none usora bizarangira bite bizarangira bite wowe ubwawe Kodabiteze ni sawa meze mute makuru ya ni meza teta rezo teta sinzi ahantu agiye gato araje bakangagenda n'udusandari simukunze n'udusandari sorry cyane boss bavuze ukuntu buri kubitekereza hose ntabwo ari kadogo teta kadogo ushatse kuvuga iki uretse umusore uriya kadogo ugiye uzumira amakuru y'ibyo guteganya yaje mu bitanga rero gufatanya none siko ubwa ngo zana dusandari nkabona nabitekereza akora n'ibyo kuri kutumabuze ngo nahise ko mubana hano oya nta muntu mbana hano ndagiye okay sawa weekend urabona ari sawa weekend nta kibazo nanjye nyine nibishaka ngomba kuza kureba kubera gahunda twadikire urabona ko ndi mudatenguha uri tayari se tuza gukora ya gahunda twapangaga yo gusohoka ndi tayari ari mu kanya n'umugoroba ndabona tayari aho gusohoza niki shakerekamo idusandari ngabanza nkaruhuka gatoya then noneho nkabona akantu nafata okay
Gwiza. Ibyo ni ibiki murimo gukina? Gukina imifune. Ngwino hano. Wewe kusigaye? Ibyo ni icyo wambaye Gwiza. Iki cyane ho kiziye kitangiye kukwigisha kwambara ibirenge. Reka nzaho kuko menya mutarimo kunyumva neza. Ngwino. Ntukamwigire Gwiza. Uyu mwana ahaziye atangiye kwigisha kwambara ibirenge. Ko mbere hose utabyambaraga. Vayo, gwino ngo hozibi. Aya matwi nyakurire nyakwege nindangiza ndumva nagukubita nkakugutura umugongo. Nta soni, hagarara hano. Kujya kure. Soni naguze kuvuga. Ndahize. Sinakuje kuzajya ukina n'iki cyane. Ako Gwiza wabahite koko. Uzi ngo uyu muvindimwe? Ubuzi ngo muvindimwe koko? Iyi ni mayibobo yihanze bazanye hano. Ntabwo nabikubwiye. Nose kuki utumva? Iyi ni mayibobo yihanze bazanye. Nakubwiye ngo mwirinde atazanagusiga n'imbaraga se. Reba ukuntu utangiye no gusa nta nisoni. Reba. Urani binarimo kugutoza. Mbere hose nuko wari umeze. Niko wari umeze? Aho iki cyana cyaziye. Ibintu urimo kwiga ariko mana we. Ariko naruha koko. Bayo hano. Umva. Reba hano. Umwana wanjye. Urumva? Umwana wande? Shaka uvuga. Umwana wande? Wawe. Umurebe wirebe. Urumva? Ugira ute? Urebe nirebe. Ninongera gusanga umwana wanjye yambaye ikirenge. Erega nta nisoni. Urimo urakina wambaye inkweto we yambaye ibirenge. Ntundireho. Nugira ute? Wewe nkwereke. Kubera ko nkoreye amakosa ikubite. Ngaho gira ikubite semaye. Umva. Bani zinoki ze. Umunsi nasanze zawe zimeze gutya. Umunsi nasanze zimeze gutya. Nzagutwika, nzazikwita nkuko izindimo kuzikubita. Urumva? Iki cyane umbabarire ntago muvi ndimwe ibintu kizajya gikora. Ntukabyumve, ntukabikore, ntukabikurikize. Urumva? Uruntu rwaje hano, rwaje kutubuza amahoro, rwaje kutubuza umutekano, rwaje kumbuza ibyishimo iwanjye. Ayiwe. Umva. Woweho. Ha wundi ko uzi kuvuga nk'isandi none kutarimo kuvuga. Kutarimo kuvuga. Kutarimo kuvuga. Ntabwo nyumva. Kutarimo kuvuga. Kutarimo kuvuga. Nyoko wagushutse akaguta hano ngo ni kwaso. Ndashaka kuzamwereka ko hano atari kwaso. Buri ntabwo wireba. Ubu mu bagabo bose bazaga iwanyu wabuze kureba uwo mwasa koko. Wabuze kumureba? Ntabwo bazi. None kubazi kuki utarebye ikigabo kimwe mu byazaga aho kugira ngo aza gutana ngo ntiwanyu. Ntabwo wumva? None kutansubiza. Yawe no kumbwa nibura ngo waribeshye kutareba. Ubu nakubambika urushyi rwo mu gutwi. Gira gutya. Nyereka ibitugu by'imbere. Toka. Akubisa. Hano. Kwareba nk'inyenzi irebera mu gicuma. Tunumuka. Akubisa wabaye itegura. Sinakuje cyana koko. Reba ibintu gitangiye kukwigisha. Yisire. Njye kamubwiza. Hello. Berize. Sava. Akasubit. Ni ubutumwa bwawe buri. Okay. Nice. Sure. Sava.
neza uzi kumenyera ko ufite kabisa Thank you. akimana ikunda abagabo Boss, byaba bintu twe turangije na rimwe. ariko kureba ko bwinga iki nta soni urinjira udakomaza Ntabwo namubwira nabi. siga ngo gira vuba sohoka gira vuba gira Ntabwo namubwira nabi. bishyira ngo tugende ndaza kubikoraho ntuzongere kwinjira udakomaza wamwemeje ibyo ntabwo bikunda No, tuzi ntabwo ngombwa kumubwira nabi ariko. kandi baranahita mvuga Calm down. ahita nkimukana buriya ngiranira ntabwo Tuza, ntabwo ngombwa kumubwira nabi kuri iyi. kimvuye muri mu kimvana muri mu nzu Ntubitora. iteze imbere twese tumeze neza nzongere Ariko ntukavuge nabi ntabwo ari byiza. wayabura byarangiye tuza byarangiye ndakubana kampani utajya kumenyera Yaba ngiye kumenya gake gake. twe twarabuze Kandi bikaze. ndabizi nawe n'imigabane igiye kwiyongera dutere imbere dukore ibintu byose kubera waje Really? Kabyize. wowe utazakunda wowe nta cyizere no kubona Okay, so reka njye mu kazi Oya, nawe uretse. rero. Ukora kandi ufite akazi kenshi. uretse gato Amasaha y'akazi kandi. Reka njye mu kazi ahubwo ni n'ubwana zo kurwakira. uribuka gahunda y'ubushize ukuntu Ah, byagenze ndabyibuka. ureka akantu promisingi Yeah. are you ready to do it Yeah, we do it. I promise. sure Just reka njye mu kazi we will talk later. ok reka ngureke siyo Sawa. Kazi keza. merci ndeka umugwiza wakeye ese wandetse ariko ibi bintu waretse tukabiganira bikarangira tukabiganira ubu uriya mwana amaze kungana kuriya utari buzi ukabimbwira basi ubona iyo uzi ukabimbwira oya reka tubirangize uzi iyo uzi ukabimbwira bikarangira none usubira murajye hehe oya uretse murajye hehe urudarengana wazera oya wandetse reka umujinya ava mu wandetse aho mugabo reka umujinya ava mu bantu papa gwiza wandetse ngwino mu turangize ikibazo oya nusuri murajye hehe ubu ngubu waretse kuneza abantu ngo reka kuneza abantu wirirwa kuri amavarizi baravuga ko nagutwaye iki reka tubirangize waretse kuneza abantu wabiteje kera aho wagiye kuryama mu maguru y'indaya papa gwiza aricyo ntaguhaye koko hari icyo nakwimye hari umunsi n'umwe wambuze basi ngo mvuge ngo uyu munsi niwo wambuze niwo nagiye mu ndaya ndabizi mama gwiza ntabwo ibyo ubu agatotsi ka saa 9 sinakibagiwe ntabwo byabayeho ndabyumva sibyo papa gwiza warakoze ariko ihangane ngwino tubirangize warakoze ngwino tubirangize mbabarira nagatanga yarati inama wangishaga ndeka papa gwiza warakoze nta kintu urabona ntarumvishe igihe wambwiriye uzahora ubisubiramo kugeza ryari narumvishe nagusabye imbabazi ntacyo nakoze ariko ndakwiye ngo inteze abantu ngwino tujye mu nzu tubirangirize mu nzu kandi si igihe urimo kubateza gusa nawe urimo urabiteza urumva papa gwiza nta kintu wigeze umbura na habe na gato ndabizi ibyo ngibyo urabimbika ndabizi ahandi wanyenereraga isaha n'isaha warambonaga ariko ikintu membye ni iki ngiki cy'uko indaya zisigaye ziza zigakomanga hano reka nigendere basi ugumane n'indaya yawe papa gwiza wandetse ko wandetse nta kiri nakubwira gusa rurema zakumembe njye ntabwo nigeze nguteza indaya nk'uko uzi neza ndeka ndire kuko aya marira ni ayawe mama gwiza yihangana ariko se wandetse ndeka ngaho ngwino basi muzu papa gwiza ndeka ntusugiye nisemo kugenda ugiye reka nahi iwacu nsubireyo kuko ndabona warashimye indaya niba utarigeze umbura mu buzima umuntu utambuka no ku irembo akumva uvuga aya magambo kugira ngo bigende biti
niki kitabaye ubu se ko yagiye hari agakomanga koroda akajya kumukingura ubu tuza bamubonye abari bo basi byarabaye rekera aho ngaho twe kongeraho ibindi ntabwo ikosa rikosozwa irindi sibyo wandetse ntabwo ikosa rikosozwa irindi ngwino mu nzu tubirangize papa Gwiza ariko urabizi ntago nagenda